Yes, reka nongere mbashimire kandi mbaha ikaze. Iyi ni Kigali Real News ni ya YouTube channel ya mbere kugezaho amakuru y'imyidagaduro aba ari kuvugwa mu Rwanda ndetse no mu Burundi. Niba ari ubwa mbere dukurikiye rero, reba munsi ya video kuri subscribe bityo dukomeze tugende tubana gatanu kuri gatanu muri gahunda zose Kigali Real News igenda ikugezaho. Ngira ngo rero mwatangiye kugenda mubibona ku mafoto ni Nowela uzwi nka Fofo muri filimi y'uruhererekane ya Papa Sava. Akaba n'umwe rero mu bakobwa bazwiho kugira uburanga ndetse n'imiterere abagabo ndetse n'abasore benshi bakunda cyane. Kuri ubu ngubu rero yerekanye umusore yihebeye ndetse yerekanye n'umusore cyangwa se yerekanye umusore yihebeye umusore kuri ubu ngubu wamutwaye umutima, aho yavuze ko atabaho atariho satabaho batari kumwe n'umusore uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nibyo tugiye kugarukaho rero mu buryo burambuye, tukubwire byinshi ku rukundo rw'aba bombi. Kandi rero ngusaba niba ari ubwa mbere tukurikiye kura subscribe bityo tuzakomeze tugende tubana muri gahunda zose Kigali Real News igenda igutegurira. Yitwa rero niyo mubyeyi Nowela uzwi ku izina rya Fofo muri filimi y'uruhererekane ya Papa Sava. Uyu mukobwa rero amaze kwamamara cyane kubera ikibuno cye, rero kuri ubu ngubu yagaragaje umusore yihebeye umusore wamutwaye umutima. Ni ibintu rero abantu benshi bakoresha urubuga rwa Instagram bakomeje kugenda bavugaho, bakomeje kugenda bishimira. Tugiye rero kubabwira byinshi kuri uyu musore watwaye umutima Nowela, kuri uyu musore watwaye ibi byose cyangwa se watwaye uruhu n'uruhande Nowela, dore ko yahamije ko kuri ubu ngubu ari mu buryohe bw'urukundo n'umusore yihebeye ndetse anasaba abasore bose n'abagabo bahoraga bamurangamiye cyangwa bamukurikiranye bashaka kumutereta ko bakurayo amaso. Ibi rero yabitangarije ku rubuga rwa Instagram. Uyu mukobwa rero ukunzwe muri filimi y'uruhererekane ya Papa Sava, akaba yarakunzwe cyane muri filimi Nyarwanda. Yavuze ko kuri ubu ngubu ari umunyamahirwe kuba afite umusore witwa Pertern HP nk'umukunzi. Yagize ati "Ndi umunyamugisha ndetse ndishimye ko ngufite partner HP mu buzima bwanjye. Urukundo rwanjye ntagufite sinashobora kubaho, ndagukunda cyane." Yakomeje agira ati "Nsaba Imana ngo ikurinde umugabo wanjye, tuzakomeze gukundana ubuziraherezo kuko nemeza ko wazanywe ku isi ku bwanjye." Rero aya ni amagambo y'urukundo, amagambo yuzuye imitombe idasanzwe uyu Fofo yateye umukunzi we yita partner HP, ndetse abantu benshi bakaba bagiye babyishimira. Bamwe rero mu batanze ibitekerezo binatangaje nk'uwitwa rero Ishakiye Claude yagize ati "Wow, ni byiza cyane Fofo, barakuntwaye nari naragukunze cyane, gusa Imana ikomeze ibane nawe, Imana ikomeze ibe mu ruhande rwawe." Nawe witwa rero Olivier Ndimubandi wagize ati "Ni byiza cyane Fofo, uyu niwe musore mugiye gukomeza kwinjoyinga n'ubuzima, ni byiza cyane." Mubutse ko rero Paterine uri mu rukundo na Nowela ni umusore w'umuhanzi uba muri Amerika, akaba akomoka mu gihugu cya Tanzania. Nakubwira ko rero tuzakora inkuru irambuye tukakubwira uburyo yamenyanye n'uyu mukobwa. Ngusaba ko wakora subscribe kugira ngo indi nkuru tugiye gukora mu mwanya ivuga uburyo Nowela yamenyanye n'uyu musore n'uruburyo bakundanye itazagucika. Nkwibutsa ko rero niyo mubyeyi Nowela Gentil azi ku izina cyangwa yamenyekanye ku izina rya Fofo muri filimi y'uruhererekane izwi nka Papa Sava. Rero kikaba kina hano muri filimi inyura kuri televiziyo y'u Rwanda yitwa Seburikoko. Ni umukobwa rero w'ikimero gitangaje akenshi gikurura abagabo. Yatangiye gukina rero filimi mu mwaka wa 2016 ubwo yagaragaraga mu yitwa Virunga High School, yatambukaga kuri Remigo TV. Icyo gihe rero abantu benshi bakomeje kumubwira ko ashoboye kandi ko azagera kure, nawe nuko ahita afata iya mbere ajya gukora igeragezwa cyangwa se casting muri filimi ya Seburikoko, maze yemererwa atangira gukina mu filimi itambuka kuri televiziyo y'igihugu. Naho rero yatangiye kumenyekanira ndetse n'uwitwa Seburikoko kuko yatangizaga umushinga we wa Papa Sava, ni umwe mu bantu yifashishije agitangira uyu mushinga wo gukora filimi. Dore ko filimi ya Papa Sava yatangiye kunyura ku rubuga rwa YouTube mu mwaka
wa 2018. Uko rero iyi filimi yagiye itambuka ku rubuga rwa YouTube, abantu benshi bagiye bakunda ikimero cy'uyu mukobwa, abantu benshi bagiye bagenza bakunda uyu mukobwa bitewe n'ubuhanga ndetse n'ubunararibonye yagiye agaragaza. Uko rero na Papa Sava akenshi yagiye amwifashisha mu ma episode yagiye yandika ndetse akagenda anamukinisha ku buryo imiterere ye yagendaga igaragara, bityo abantu bagiye batandukanye bagenda bakunda uyu mukobwa abagenda bamumenya. Rero mu biganiro byagiye bitambuka cyangwa se mu biganiro bitandukanye, umukobwa yagiye aganira n'abantu batandukanye cyane cyane aba bloggers cyangwa ba YouTubers, wasangaga kenshi imitwe cyangwa titre y'inkuru zabo bandikaho wa mukobwa w'ikibuno, ndetse kwandika uko nguko byabaga bitewe n'imiterere y'uyu mukobwa. Kuri ubu ngubu rero yamaze kwerekana umukunzi we, yamaze kuvuga ko ari mu rukundo na Pattern HP, umusore w'umuhanzi wo muri Tanzania. Ibi rero tukaba tuzabigarukaho mu nkuru yacu itaha, tukababwira urugendo rw'urukundo rw'aba bombi, uburyo bakundanye ndetse n'uburyo bamenyanye. Nibyo rero tuzakomeza tugenda tugarukaho. Dukomeje rero na byinshi twakubwira byatangajwe inyuma yuko uyu mukobwa ashyize hanze cyangwa se ashyize iyi poste ku rubuga rwa Instagram. Abantu batandukanye rero mu minsi yashize batekerezaga ko ari mu rukundo n'umuhanzi w'icyamamare cyo muri Tanzania, Diamond Platnumz. Abantu benshi nyuma yo kubona iyi poste bahise bava mu rushisho nyuma y'ibyari bimaze iminsi bivugwa, aho bavugaga ko uyu mukobwa Fofo yaba ari mu rukundo n'umuhanzi w'icyamamare Diamond Platnumz. Gusa rero kenshi abantu bagiye babigarukaho bavuga ko uyu mukobwa yaba ari mu rukundo n'uyu muhanzi w'icyamamare, dore ko byaturutse ku ifoto y'u Diamond Platnumz yigeze gupostinga kuri Instagram ye agaragaza ko yashimye umwari, bityo abantu bagiye batandukanye bakaba baragiye babyuririraho bavuga ko uyu umukobwa ari mu rukundo na Diamond Platnumz. Gusa rero uyu mukobwa yagiye akunda kubihakana kenshi, ndetse bamwe mu bantu cyane cyane abakoresha urubuga rwa YouTube bakagenda bakora inkuru zigiye zitandukanye bavuga ko uyu mukobwa ari mu munyenga w'urukundo na Diamond Platnumz. Gusa rero akaba yabahaye ukuri, akaba yababwiye uko ibintu bimeze kuri ubu ngubu, akaba yabasobanuriye ko kuri ubu ari gukundana n'umuhungu cyangwa umusore uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Fofo rero twamwifuriza gukomeza kugira urukundo rwiza, gukomeza kuryoherwa n'urukundo rwiza. Ngusaba rero ko niba ari ubwa mbere unadukurikiye, reba munsi ya video bityo ukore subscribe inkuru yindi tugiye gukora ivuga ku buryo uyu mukobwa yamenyanye n'uyu musore w'umuhanzi uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika itaza kugucika. Mbo rero nkwibutse ko rero iyi ni Kigali Yo News ni ya YouTube channel ya mbere ikugeza update zitandukanye, twibanda rero ku makuru y'imyidagaduro aba ari kuvugwa mu Rwanda ndetse no mu Burundi, ndetse tukagenda tuvuga n'andi makuru abashyushye aba ari kugenda avugwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, kugira ngo tugufashe kuba update mu makuru ndetse n'izindi update zitandukanye. Ngusaba ko wakora subscribe na nagushimira ku mwanya wafashe ukabana natwe. Reka dusoreza ngaha rero, dukomeze twifurize kugubwa neza, Imana iguhe umugisha, Imana ihezagire ibikorwa byose werekejeho amaboko. Kigali Yo News irabakunda cyane.